ahantu tinyira uwitwa Kivumbi King twaraganira yarambira ati bifuje ko nabandi kuri poster nk'umuhanzi uzaperforminga ariko baranshatse barambura nari hanze y'u Rwanda aravuga ati nkigaruka narabasabye ati byibura appearance yange garagare nze Kivumbi ntago wamwishyura ntago yamwishyi bamwishyuye yashatse kugira appearance kugira ngo acontributing ku gitaramo cy'aba Grand Frere umuntu nk'uwo rero watanze ibitambo bingana gutyo umwanya we imaje ibikorwa yakoze umuntu afite indirimbo nka wait umuntu afite album yitwa Ganza Kivumbi ni umuntu recurrent ni umuhanzi ukunzwe nubwo yategeye igitaramo cye bwita abantu baza rero kuba yari sacrificinze agatanga imaje ye ku buntu agatanga imaje ye ku nta kindi kintu muciye bari urukundo ari umubano mwiza aba ari ukuntu babanye neza muri rusange we n'abakuru be ariko ndasubira kuri cya kindi navuze mbere mvuga ngo Riderman na Bulldogg ni abantu b'abantu na nyine byatumye na yagava mu rugaraza byatumye na yagaza gafata tu video behind the stage naramubonye insoro nyinshi yaraje fata video imwe fata ebyiri la posting a big energies mwakoze kwa attending a big energy muze bivuze ngo nabantu babantu nyine ndakeka ine munyamakuru mukuru nahabonye nakita ngo no muri legend niwe nahabonye yego na babandi bakuru bandi ba Grand Frere wenda wasanga arize n'impamvu bagize ariko sinabashije kubacira igera byibuza yagowe yari appearance ranagaragara support kwigeza umukora mu biganza yarabyanze niba mvuze ngo yagwa afite depression cyangwa se afite agahinda gakabije cyangwa se ari kunyura mu bihe bikomeye mama hirwe yo kunyumva bwa kabiri nyumva why take on saying this ndaguha facts umaze imyaka 2-3 uri kunyura mu bihe bikomeye ahubwo se your depression take on solution abana yashyizaje yagwa depression ni iyi iyo ni part ya mbere ariko se wenye urubwite ubwirwa ko ufite depression urabyemera uri kuvuga ati mbateme igikwe wawugiye kugira nasi ibintu rusine yashoboye byananira Yes of course reka nangire mbasoza nti mbifurize komeza kubwa neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi mbabwira ngo ngende twa muhire Jason nangira mbasoza abantu bari mu Rwanda nangira soza abantu bari hanze y'u Rwanda babwira ngo turabakunda cyane kandi dukunda kumantere mutugezaho mutubwira yuko mukunda ibiganiro byacu turi kumwe na Tycoon Ndahiro aho uyu munsi twicaranye muri parike eh twibereye muri park kabisa turi muri parike hari ibiti byiza hari ukumva akayaga ukumva akayaga ko muri parike turimo kurya amapera turi kurya amaronji meze ute tayiku meze neza aho meze utese nange meze fresh nta kibazo uyu munsi nibwo nanjye kugira mbabwire ngo tugiye kujya tubana kenshi gashoboka cyane kabisa cha kugira ngo tuze gutangira ikiganiro cyacu tureba ku bitaramo bitandukanye byagiye biha muri weekend cyangwa se byagiye byitabirwa n'abantu batari bakiye aho turaza kureba ku gitaramo icyo witwa Bulldogg ndetse na Riderman na ba legend cyangwa se n'abahanzi bamaze igihe kinini muri muzika tayikundi wari uhari kandi wahabonye byinshi cyangwa se wahabonye icyo nakwita ngo ni ibyiza cyangwa se bibi igitaramo mu mboni yawe nk'umunyamakuru wowe kibonye gute nk'ijambo rimwe risobanura igitaramo cyose cyabaye successful cyangwa se cyabaye cyiza bitangira igitaramo kiba amasaha cyangwa se kiba amasaha exactly nk'ayo bapanze one igitaramo kuba cyaba ntabwo bivuze ngo umuntu yagiye kuri stage yatangiye guperforminga buriya tuvuze igitaramo turavuga abantu audience kubera buriya nta birori bitagira abanyirabyo iyo abantu baje ugasanga ku isaha y'isaha 11 n'igice hari igice cy'abantu cyamaze kwicara cyamaze kuzura hari n'abandi ubona bari gukomeza kuza ariko n'ubundi ubona exactly they on time biba bigaragaza one abo bantu bazi neza baje kureba second they are interested cyangwa se bafite amashyushyu ibyo bintu barabikunze kuko nagara kwatendinga hari umuntu ubwira mu ndete kwatendinga ariko bari abisa nabo bivanye mu rugo baraza
bahageze ku gihe ubushake bwabo bivuze rero ubwitabire bwari bwiza bwari bwinshi igitaramo cyabaye cyiza ariko bijyanye nuko buriya Jackson iyo wateguye cyangwa se organizinze ikintu kikanyura mu nzira kigomba kuba cyanyuramo nta kabuza kiba successful ni igitaramo kibaye successful nyuma y'ibindi byanze igitaramo kibaye cyiza nyuma y'ibindi byabaye bibi ubwo ndavuga umuhanzi nka Sheebah Karungi hose yarahiye mu magambo make uravuga nk'umuntu nka Kidumu Kibido kibuganizo uravuga nabandi bivuze ngo rero kuba wenda naga abanyarwanda ubundi izina ntago ari ikintu kibakanze cyane umubano connection iri hagati y'umufana n'uwo muntu ugiye kuba ya performing n'impamvu igiye gutuma yava mu rugo kuko ni wowe ubona nka Genesis buri wakana abantu babuzuye hari umubano bamaze kubaka n'abantu rero cyabaye cyiza kubera impamvu zigiye zitandukanye mu bwenda araza kubimbaza aho imbere araza kumbaza bijyanye no kuri kubitegeza ariko simply it was very good show ni igitaramo cyagaragaye mu dushya twinshi aho abantu benshi baje kubona uwitwaga ngo ni Betray ndetse na Bushari bonye kugaragaza yuko na beef bafitanye ndetse banagaragaye no ku rubyiniro bari kumwe wabyakire gute ntago natunguwe buriya nibyo nkunda kubwira abantu kenshi nubona yenda coach Gael na DB nibiyunze nubona Sky Tuna yagobongiye kwicara bakaganira nubona Betray ndetse n'uwitwa Bushari bihuje mostly nyina yago myita surprise kubera ko buri umubano wigeze kubaho kongera kuwukora biroroha kuruta gutangiza umubano mushyashya ni Betray na Bushari baraziranye in and out bajyanye muri Kenya Trap bakoranye indirimbo zigiye zitandukanye Green Fairy Music barabanaga umunsi ku munsi ariko dusubiye inyuma gato amezi atambutse ni Bushari na Betray bagiye mu Faransa tubabona bari kumwe cyangwa se bajyanye ubwo wenda byavuzwe ngo babuze abantu ariko bari kumwe ya Space ya Bushari asubizanye n'uwitwa Godfather Betray yari ya around aho ngaho rero kuba bongeye kwihuza kuba bongeye kujya ku rubyiniro one iyo muri abantu babiri ugomba hari umuntu ugomba gutsindwa byanze bikunze iyo tabayeho gutsindwa hagati y'abantu bari guhangana cyangwa se bari gutongana intambara zihora kwaro zihora zibaho ubundi muri filosofi umuntu aremwa yaremanywe ego buri wese agira ego cyangwa se kumva ndashoboye kwikunda ariko akaba n'ikitwa super ego niba turi babiri Jackson na Tycoon ego yanjye igomba kuba yaruti yawe ukanabyakira ariko niba twese dufite ego nini cyangwa se tukumva turi banini twembi niyo waturuka gushwana byanze bikunze sindi shua uwaciye bugufi imbere y'undi ariko byarashobotse byaranabaye kuko ntago byakunda nyine bose bagifite ego cyangwa se bumva ati wuyanda kurusha iki hari uwicaye yariga hari uwicaye yaremera bina byanastanziriza ati umubano mwiza njye narabyishimiye narabikunze kwanza n'ubufatanye y'abantu bari guhuza bari hamwe biba bitanga amahoro muri industry no mu hazaza h'umuziki muri rusange abantu benshi bagiye muri kiriya gitaramo batazi neza ko bashobora kubona mu nk'abitwa ba Logan Joe nk'abitwa ba Ken Keshat ndetse n'uyu munsi bahawe n'icyo nita ngo ni stage kugira ngo bagaragaze impano zabo nk'amwe mu bahanzi bakizamuka kandi bashoboye wowe iriya lineup cyangwa se iriya organization yakoze kugira ngo bari abahanzi nabo babahereze iyo stage yabo kugira ngo nabo bigaragaze iyo wakire gute ni ibintu byatumye itaramo kiba cyiza nanone kubera ko hari abahanzi bagiye baza nka surprise tutabonye kuri poster cyangwa se binavuga ko bazakora ariko baragaragaye nibyo mvuga ngo igitaramo nakita ngo igitaramo cyagize ubuzima iyo tuvuga ubuzima gifite base zose stage zose one wafashe ba bana bo bakire bitabiriye wenda ntago nzingano yabo ariko barahari hari ba bantu nyine bakunda music nakita ngo nizi icyongereza cyangwa se indirimbo nakita ngo ni hip hop nyine ziri current za none ufite Bruce the First ufite Ken Keshat biririmbira icyongereza cyane ariko nanone bibaye extra uzanye uwitwa Kivumbi King abo bose ngubwira bafite audience niyo mpamvu nta muntu wagiye ku rubyiniro wabuze abantu bavibingana nawe na Karigombe agiye kuri stage akora ibintu byiza cyane ubwo ukamenya ko hari umubano mwiza hagati y'abantu bateguye igitaramo ngo ndavuga ba Riderman na organization yose hagati na New Generation bano bahungu bakizamuka ba hip hop babanye neza n'aba Grand Frere ahantu utinyira uwitwa Kivumbi King twaraganira yarambwira ati bifuje ko naba ndi kuri poster nk'umuhanzi uzapafominga ariko baranshatse barambura nari hanze y'u Rwanda aravuga ati nkigaruka narabasabye ati byibura appearance yanjye garagare nze Kivumbi ntago wamwishyura ntago yamwishyi bamwishyuye yashatse kugira appearance kugira ngo a contributing ku gitaramo cy'aba Grand Frere umuntu nk'uwo rero watanze ibitambo bingana gutyo umwanya we image ibikorwa yakoze umuntu afite indirimbo nka Wait umuntu afite album yitwa Ganza Kivumbi ni umuntu recurrent ni umuhanzi ukunzwe nubwo yateguye igitaramo cye bwita abantu baza rero kuba yari sacrificinze agatanga image ye ku buntu agatanga image ye nta kindi kintu muciye
bari urukundo ari umubano mwiza bari ukuntu babanye neza muri rusange we n'abakuru be. Igitaramo cyaje kugaragaramo n'abantu b'abaselebriti bo mu Rwanda, haje kuzamo bitwa ba Shadibu, haje kuzamo twadutsiko tw'abahungu bitwa ngo babasobanuze nabo barahagaragaye ndetse n'abandi bantu muri rusange. Biyo bitanga shusho ki kuri music industry yo mu Rwanda? Hari abantu b'abantu, ubwo mvuze abantu b'abantu ni Bulldog ni Riderman, ni abantu b'abantu, ni abantu bafite inshuti, ni abantu bafite abakunzi, ni abantu bafite ariko banakoze abafana, banakoze abantu. Kuko niba umuntu nka Aisa Cyiza, umuntu nka Michelle Radukunda kuri RBA baza ugasanga nyine bambaye kiraperi, ni amayimaje, ni amasura ubona ko yakabaye yifunga cyangwa se umubona hari ukabanza ukanikanga bimeze bite. Ariko mwaganira akavuga ati kuva kera njye nkunda hip hop, kuva kera nkunda Bulldog, kuva kera nkunda Riderman, za imaje twakita ngo nizo ziri class ziyubashye. Niyo nka yaraje ukabona umuraperi nka JC yishyuye table, JC Ambassador yamaze iminsi adakora ariko yaje gusupportinga kubera akazi k'abantu aje kureba, hari icyo expectingamo, hari icyo bari bumuhe, hari n'icyo bamuhaye. Bivuze ngo rero bigaragaza ko ni abantu b'abantu, si buri muntu wese ukora igitaramo ngo tubona abantu nka bariya cyangwa tubone audience kuriya. Ni audience yari balanced, abantu bari bari balanced rwose, ba bandi twakita ngo ni rubanda rugufi, abantu nyine basanzwe street soldiers bari bahari, ba bandi nakita ngo ni abagwiza atunga n'abamanyamafaranga. Urabona umuntu nk'uwitwa Emmanuel Ruziga Masantura, umuntu ukomeye cyane akora muri RNT, yakoze kuri za RBA akaza katendinga, urabona abantu nka ba Politikanga. Urumva ngo ni igitaramo cyahuje impande nyinshi zose, byanakigize cyiza, ya vibe yashakwaga yarabonetse. Dressing code, imyambarire, uragenda ukira imyambarire ugatinyuka uvuga ati cyo kozaho abantu babiganiriye. Hip hop baravuze batwe ni hip hop, nababwiye ndati ngo inwambaye gutya, ariko tayikunda naribwirije Rusina kaza yibwirije bitwa ba Princess Zirungu, ukabona umuntu nka Antoinette yambaye kiraperi ngofero ni kintu cy'ikibigi ukavuga wow, ukajya muri Kigali protocol abantu bakoze protocol bambaye kiraperi ukajya, ariko ni ibintu byinshi byagiye bigira igitaramo cyiza. Hari audience, hari stage kuntu yari imeze, hari timing, hari sound. Umuntu witwa Igore Mabano yakoze akazi gakomeye cyane, tujye duhereza abantu indabo zabo bagihari bakiri ku isi. Witwa Igore yari in charge ya sound, witwa Igore yari in charge ya bande n'ibiri gutangwa ku rubyiniro, yari afite line up haravo yuhaje huyu nguyu guhuza abantu, coordination. It was very amazing simply. Ntabwo twabura kuvuga yuko haje namushuti wawe yago nawe yarahari. Yago nawe yarahari, yari attendance. Cyakire gute kumubona ku nshuro ya mbere wongeye guhura nyuma y'ibyagiye bivugwa cyangwa se kongera kumukubita amaso face to face? Mukubita amaso face to face nabaye surprised nyine, kubera ko arahuze cyane muri iyi minsi, ni umuntu udakunda gusohoka mu bitaramo cyane. Ariko ndasubira kuri cya kindi navuze mbere, mvuga ngo Riderman na Bulldog ni abantu b'abantu, nyine byatumye na yagava mu rugaraza, byatumye nayagaza agafata tu video behind the stage. Naramubonye inshuro nyinshi, yaraje fata video imwe, fata ebyiri, la postinga big energies, mwakoze kwa attendinga big energy, muze bivuze ngo n'abantu b'abantu nyine. Ndakeka ine umunyamakuru mukuru nahabonye, nakita ngo ni muri legend niwe nahabonye. Yego, na babandi bakuru bandi ba grand frère wenda wasanga arize ni mpamvu bagize, ariko sinabashe kubaca iryera byibuza yago yari api yarinzara nagaragara support. Kwigeza umukora mu biganza yarabyanze. Yarabyanze nguke yarambwiye ngo ntunyegere, kandi afite ubwo burenganzira bwo kumbwira gutyo, kumbwira ntunyegere ndagusabye ntunyegere nyine boke arabimininze. Afite n'impamvu zirenga imwe zamwemerera kuba yavuga biriya bintu yavuze. Ese koko umumboni yawe nk'umuntu ubona koko yago yangwa n'abantu? Abantu hari abantu bamwanga, hari abantu bamwanga nk'uko nayo hari abakwanga cyangwa nange banyanga. Nta muntu ubura abanzi, keretse ikigoryi n'umusazi, nibo bantu bagira abantu batabanga. Ariko if you're working, if you're alive, if you're achieving some things, hari abantu bagomba kuguhetinga. Ariko n'ubundi hakosukora kandi hasitari uri kugenda, bivuze ngo rero uri gukora ugomba gukosa cyangwa ukanakoserezwa. Uriho uragenda ugomba gusitara cyangwa se ugasitazwa, ariko se cyangwa nawe ugasitaza abandi. That's when umva nabisobanuramo. Hari abantu benshi bagiye bibaza ngo kuba wenda warahageze, wenda ndavuga ki mu gihe wageraga kuri TV10 ati kuba wenda warahageze wenda nyuma yuko avuye, ndetse nawe yigeze kubigaruka avuga yuko ngo hari ibyo yakoze ndetse ugaruka usa nkaho utabikora nk'uko yabikoraga, ndetse ngo uza kubyangiza. Yego, ubwo si byaba ari urwango cyangwa se ibyo yaratumye avuga yuko ushobora kuba nawe uri umuhetazi kuri we? Mbo, inyito yose yanyita
ntahuza nawe cyangwa ari bitari kugenda ku mabano wanje nawe numvise mu ryose yakoresha n'ubundi ryagaragaza ko nyine n'ubundi there is something wrong cyangwa se ibintu biri negative somehow. Rero mbo yarabivuze yavuze ko nakoze mu biganiro yakoraga singira icyo mpindura n'icyo nongeramo ibyo nibyo. Ibyo nibyo ku ruhande rwabyo nk'izina ry'ikiganiro sinarihinduye uko ryitwaga nuko ariko abantu bazi programming cyangwa bizitangazamakuru bazi bya television na radio program is very big, it's a very huge project. Programming nk'umwana uvuka agakura karerwa uwo mwana ashobora kwitaba imana cyangwa se agakura kanaba umusaza ariko nyine nago naza kwica umwana ntaremye cyangwa ntabyaye nago naza ngomite mpindura ikiganiro ngo nango from today ngo gitegise kiswe gutya. Oya, the link up yahozeho ndaza ndayikora nakoze contribution yanjye nongeyemo segments zitandukanye ariko nongeye segment mu kintu cyari gifite ubuzima nongeye fuel mu modoka yari hari kuko imodoka idafite fuel ntagaciro ibifite bari imodoka just like that bizi kiganiro kitwa ikiganiro imodoka nongeyemo fuel ya segments nongeyemo fuel y'ibiki n'ibiki abatumirwa nazanaga mbo biriya bintu ngiyewe mbona akenshi bivugishwa n'umujinya there's no head ntarwango babivugana narwango nyine n'umujinya ni reaction nk'umuntu akavuga ati kuna aranyanga kiriya cyane narakizanye nakivanye Tanzania wenda nti wahankuye hari support wenda wampaye ku postingira tu video koza been doing comedy naravuze nkora komenye muri Tanzania ndi kwiga narakoraga comedy the guy posted me 2 times 3 times rero iyo niyo support numva yampaye akantu kigeze kunziza avuga ngo nguye ngo cyara ngo cyari munsi Sensitive ku muntu uri sensitive cyangwa se buri ibintu byose tuvuga ntago umuntu yabura mikosa mu byo tuvuga n'ibyo dukora washatse ikosa ntiwaribura ahubwo harabe bigaragaza nk'amakosa cyane cyangwa bagatuma bipika cyane ubwo rero kubonyemereye ku cyo kintu nyibona nk'igipika nacyuriraho wenda mbihindura impamvu mvuga wane wamvanguye urimo uravuga wenda hahise hanjye wenda ntanishimira n'urugero uriho uravuga ibitari byo uriho urambeshyera uriho urici imaje yanjye ariko as long as imbyita show business as long as ntawamvanye mu rugo ati ngwino muhungu ugaragara kuri kamera ngwino creating Instagram ngwino kuri ibingibi niyo mpamvu ngomba gufacing challenges numva ko nabandi bakabaye bamera gutyo nibyo nditayikuni ntawankuye mu rugo ni njye wabihisemo bino bintu ndabikunda ndabikora nakazi ntukambwira nabi nyimyoza commenting messages zintuko utananzi ninge bivanye mu rugo ntanubwo ngomba kubona na complaining ngo bamvuze it's a life. Reference ku muziki cyangwa se ku itangazamakuru akora ryubona rihagaze gute bo uri gutuma mbyinjiramo cyane itangazamakuru yakoze ryari ryiza n'ubu ngubu yarigira ryiza ariko tuvuga current situation ni itangazamakuru riri nakitanga n'iryo kwisobanura ariko nanone iyo phase yo kwisobanura no gutunga abantu nokira sanaho yarangiye hari nakitanga reconciliation phase ubumwe n'ubwiyunge phase yo kuba bazana abantu mwagiranye ibibazo bakagusaba imbabazi kuri Yago TV show kubabwira Bahati Makacakaza ari super manager wazanye hari Sky 2 ni reconciliation mugihe rero byakomeza uko nguko biri positively uhawe interview afite your intention abikuye ku mutima koko kuba ngo ngiye kuba naza nka pretending cyangwa se nka nkigira umuntu mwiza nkavuga nti ngiye gusaba imbabazi Yago nziko ari uguheza kugira ngo wenda baba big energies batantuka cyangwa se badakomeza kumbwira amagambo mabi ibyo ntago mbyita gusaba imbabazi mbyita kwiyorobeka kandi aho kubimbwa wabimva ntago uri kuza kwiyorobeka ngo usaba imbabazi tuvuye ku mutima niba uzi ko wamara amaje ugiye gusaba Yago imbabazi bi meaning nyine saba imbabazi ariko nugera ahantu uye kumwica muvuga nabi wagiye kuri platform usaba imbabazi cyangwa se ubikore kugira ngo wiyunge n'abantu benshi urabonye afite wowe hari n'abantu batari bazi ko Yago afite abantu bangana kuriya wenda bayiboneye muri zino saga ugasanga mutuye bwa tewe bangana gutya reka nsaba so niba koko babimininza atari gukina ba atari gukumukina ariko mukinira sho bwenge bwe byaba ari byiza bya bigiye gutanga peace ndakeka ariko namuhora kugenda garuka mu mihanda gake gake haramukuru yagiye ngera havuga yuko bara bose bongiye kuba basubiza amaso nyuma kunye bakareba kuri Yago ngo babitewe nuko ngo bamwe hari projet bari bafite bagomba gukora kugira ngo zitere imbere ngo zaje zisubira nyuma kubera yuko bamuvuze nabi aho ndahera kuri bo babati nubundi still bari bamaze gukora filime cyangwa se bayironshinze bavuga yuko kuba bavuze nabi Yago byateye ikibazo filime zabo biba ngombwa ko basubira hariya kugira ngo bongere nyine bijudging nyine bavuga ati dusabye imbabazi kugira ngo bongere babone audience. Sky 2 yaramaze kubura icyo nakwita ngo ni contract kwa kuno uyu munsi
kitwa gikora kuri 3D ho yamaze kuvayo. Eh. Yaba ari yo mpamvu uyu munsi rimo gutuma abantu rimo kujya bigarura bajya kuri la platform kugira ngo bongere bagarurwe ikizere. Niba wanyumvise neza nabisobanuye ndavuga ngo hari ukuza kwihohora kuri yago kugira ngo hagire ibintu ubuhora. Yego. Kwihohora ni ijambo ry'ikinyarwanda no kubohora ni irindi y'ikinyarwanda. Ariko biratandukanye mu bisobanukiwe. Kwihohora ni ukuza kukwisobanura, ni ukuza kukwigeraho mwiza, ni ukuza kwiyeza cyangwa se kuza koga. Mu gihe iyo wihohoye hari aho haracyo bibohora. One, hari izo contract wenda ugiye kubaho kongera gusubirana. Hari abantu batakaje trust in you bagiye kongera kuyigusubiza. Hari abantu batari bakikwizera bagiye kongera kukwizera wenda bijyanye na trust n'ibindi. Rero nabivuzeho ndavuga wasanga bafite izindi mpamvu ntazi neza mu mitekerereze yabo zatuma bakemera icyaha. Icyo bemera ko ari icyaha cyangwa se icyo bita ko ari icyaha cyangwa se icyo bazi ko ari icyaha n'amagambo atatu. Hari icyo wemera ko ari icyaha, hari icyo wita ko ari icyaha, hari n'icyo wita icyaha nyine n'ubundi cyanyacyaha. Rero ubwo bafite impamvu zitandukanye zabateye gusaba imbabazi kandi ubumwe n'ubwiyunge n'ibintu dusupporting, reka tubishyigikire. Hari amagambo agiye ugarukana cyangwa se wagiye uvugaho kenshi uvuga ati umuhungu ashaka kwibyo arimo gukora cyangwa se ibiri kumuha hari depression byagiye bimutera akaba akivuga aya magambo angana gutya. Niyo munsi ushobora kwihagarara ku birenge bya bibiri ukemeza yuko n'uyu munsi ko uyu muhungu afite depression cyangwa se afite ihungabana. Mba nta muntu agira ihungabana, wenda generally buri wese agira ihungabana. Hari icyo bita time to time depression, icyo bita long time depression. Time to time depression ni ya depression ikubaho muri moments zitandukanye, sequence of events. Urase nyuma y'isaha imwe nkumva mbuza amahoro mu mutima nge bijya biba kumva ntiwishimye nta n'uwagututse nta n'uwagukubise cyo kumva nta morale ukagira nibazo n'abantu bari kugira umwaka ushire cyangwa ameza birashire nta kibazo ugiranye nawe ubwawe. Ubwo ni conflict. Conflict zifite amoko menshi. Iyo bita intrapersonal conflict ni conflict ya wowe nawe wigirana nawe ubwawe. Hari ibyo utiyemeranyaho wowe nawe, hari ibyo mutemeranyaho wowe nawe, wowe n'umutima nama wawe. Hakaba iyo bita interpersonal. Interpersonal ni conflict iba hagati yawe n'undi muntu cyangwa se abantu batatu. Hakaba zitwa group conflict. Group conflict irenga ku bantu batatu, bane, kugira ngo ikibazo na sosiyete n'iki n'iki. Urumva? Hari iyo bita social conflict. Social conflict iyo ni igihe ufitanye ibibazo n'icyo rakita ngo ni nisi muri rusange. Rero ibyo byose ngusobanuriye niba nanjye mbinyuramo nkumva ndababaye cyangwa se nuri kutureba agira iyo depression yo kuba yabuze akazi, yo kuba wenda yabuze umukunzi, yo kuba wenda yabuze amahoro mu mutima, yo kuba wenda hari ibyo yatinze ku achieving. It's a depression, it's a kind of depression. Noneho bitware kuri yago, nawe ni umuntu nkatwe byimurire kuri yago, umaze ubuzima nakita ngo imyaka itatu isatira ine anyura muri ibyo bintu, imyaka itatu isakira ine ari against nkuko bivuga yanzwe, nkuko bivuga rwanywa, nkuko bivugwa anyura mu bihe bikomeye. Ngaho bagushyizeho ngo wateye inda, ngaho byanyuze ngo wariye amafaranga y'umuntu, ngaho ngo amajwi y'umuntu yasohotse bla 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 bla, cano yibwe two times. Yego, two times cano yagiwe. Baravuga ati dore video yawe, dore nkuru umugi, dore bivuze ngo ntavuze ko afite depression cyangwa se afite agahinda gakabije cyangwa se ari kunyura mu bihe bikomeye, ntabwo n'abamukunda. Ni imyita depression. Depression babifata nk'izina, urumva? Bagahita babiremereza. Ikindi kigora sosiyete y'u Rwanda, bafata ikibazo umuntu afite bakakigira umuntu. Unyumve neza. Yego. Ni tayikuni wenda, wenda kamvuge wenda, wenda unywa inzoga. Mu Rwanda baragufata bagahita baguhindura inzoga completely. Ntabwo bazi ko ari agace gato kaje mu buzima bw'umuntu gashobora kuba kavamo. Hari impamvu yakazanye ahene yagatwara. Impamvu ngo depression cyangwa se agahinda gakabije, wifata umuntu ngo uhita umugira agahinda gakabije, ni igice nyine ni uko amenye. Umuntu niba arwaye sida cyangwa se virusi itera sida, iyo bavuze ngo uriya muntu arwaye sida, mu Rwanda abantu bahita batinya kumva nagukora harakwanduza, kumva ntimwasangira. Wafashe ya ndwara uyihindura umuntu. Nicyo kibazo. Niba mvuze ngo yagwa afite depression cyangwa se afite agahinda gakabije cyangwa se ari kunyura mu bihe bikomeye, mpa amahirwe yo kunyumva bwa kabiri. Nyumva why tayikuni saying this. Ndaguha facts. Umaze imyaka ibiri itatu uri kunyura mu bihe bikomeye. Ahubwo se your depression, tayikuni solution abona yashyizeho ngo depression ni iyi. Iyo ni part ya mbere. Ariko se we nyir'ubwite ubwirwa ko ufite depression urabyemera? You agree with me ko ufite ugahinda gakabije? Hari icyo bita defense mechanism. Hari ukuba uri kumbwira ngo tayikuni wenda tuveyo na tayikuni agira amatiko. Ndabyemera ubundi kunyura amatiko. Kumera ko nyira amatiko niba ari ikibazo. Kuba ngiye nabyemera ni inzira yo gukira. Ariko niba kugira amatiko ari ikibazo, nkaba nari kubyemera, kugira kwanjye bizangora.
This is the thing. Yego. Yeah. Nuko nabisobanura amagambo nabivugamo. Ntago navuga ngo nanga umuntu nkamuhamagara mubwira nti kure ibyo abantu bagukundiye. Ongira ukora interviews. Planning, menye ngo indirimbo irasohoka ryari, delivery irabigihe. Urugero yagafite umushinga no witwa Syntex. Ushinga w'indirimbo nziza cyane. Afitanye indirimbo n'abanyanire ba Fioke za Nigeria. Afitanye indirimbo na Fioke wa Nigeria. Baranayikunze cyane abanyanije bifuza no kuba bayimugurira. Bati byibuze iprojuyizemo ariko nubwo yizamo ibi yacu. Uri kumva cyane urumva your trust. Ufite navuga ngo ni summer hit. Ehuno witwa Syntex indirimbo izina ryayo ndagiye bagiye ukuntu. Ariko ni indirimbo ivuga ku mukobwa. Bari gukatira umukobwa ukuntu. Ni indirimbo nziza cyane. Yakabaye avuga ati byibura icyo bita marketing strategies. Nongiye guhabwa amatwi n'amaso. Mfite funny base yitwa Big Energy. Big Energy bahozeho. Ntabwo nakuvuga ko byumva no. Basanzwe bakunda yago. Ariko bari barabuze right time yo gushowinga up no kugaragara. Right time ni yingiye kuba baza. Naramuka babuze bongiye kuba babafana basanzwe batari active bizamuvuna. Ugize chance baguhaye amatwi n'amaso. Kora ya projet noneho ije guhita ibe nka suwejo. Kora ya projet ije gufata imihanda. Bwira abantu ati Big Energy na show indirimbo na Syntex. No by pushing. To press push. Ariko noneho nakunda gukora ibiganiro cyane akabirutisha za projet nziza afite buri ama projet aba expired. Imishinga irasaza. Ari indirimbo usoro ari ya Noheri. Noheri yarangira ugategereza yenda Pasika. Sinzi ikibanza gataho. Cyangwa kuri indirimbo yenda habanza Pasika habanza Noheri I'm not sure neza. Ariko bivuze ngo after time nziza afite igihe cye afite icyo nakita ngo ni prime time mu itangazamakuru. Mu itangazamakuru ibihe bigabanyijwe mu bice bibiri. Hari icyo bita prime time n'icyo cyitwa extraordinary time. Prime time ni igihe abantu bose bashaka kumva radio se, kureba televiziyo nyine cyagiye cyiza amasaha y'abantu wenda bari kurya ku meza bari warumva. Ntabwo bari mu mirimo. Extraordinary time ni cyagiye mu ijoro. Ryumva kuri radio n'ijoro abacuranga indirimbo gusa. Kora ko wumva nta muntu uri kubumva nyine. Ubyo uhura nayo nyine yumve. Uwicura kumva karimba kumve utakumva ntacyo duhomba si ikiganiro za saa 7 za saa 9 gutyo za saa 8 za bita extraordinary time rero yagafite prime time afite igihe cyo kuba yakumvwa ntacyo byaza umusaruro ine positive cyane ugomba kubyumva nubundi eh ina positive voice mu nzira nziza cyangwa se nakita inzira ya fresh cyane aho twe tukiri kwa ya mu gitaramo n'undi tuvuga kuri yago ariko nshaka kugira ngo noneho utange nka message cyangwa se ugenera ubutumwa nk'abahanzi bandi muri rusange niki bakakwiriye kwigira kuri igitaramo cya Bulldog ndetse na Riderman abahanzi bo mu Rwanda ni abantu bakundwa barakundwa ariko ba disappointed cyangwa se bagacika intege bijyanye na results cyangwa se nibiva mu byo bahamagariye abantu kuza let's say ufite abakunzi cyangwa ruzi ko ufite abakunzi ukoze show ibuza abantu completely to conclude ukavuga ati ah nta bantu ngira ariko se kutagira abantu one hari cyo bita target audience ubundi kuko se gitaramo urashaka abantu ki ese urahamagara ushaka abantu wenda b'imyaka 18 kugeza kuri 25 ese urahamagara abantu bakunda iki ni gender uhita ujya kuri gender nubundi target audience ugende kuri gender ndashaka abakobwa benshi kurusha abasore cyangwa ndashaka abasore ndashaka abantu bubatse ndashaka wenda abantu bakunda hip hop ndashaka abantu bakunda R&B ndashaka akunda dancehall ndashaka akunda reggae utwo cyo bita classification ugeto bakrasa wano yamaze kubona target audience n'abantu ushaka cyo bita channels cyangwa sinzira nziza zo kubaricinga cyangwa se kubabageraho urabizi ko wenda urubyiruko 16 kugeza kuri 27 cyangwa 30 they are into TikTok they are into Instagram cyane ubwo promotion ya wishingire hariya nyine fata abantu babaye successful kuri za TikTok aba TikToker bibabwire babwira abantu ababaye successful aba influencers ba Instagram bibabwire ariko nibuze gushaka audience y'abantu bakuru za 35 ntabwo amusanga kuri TikTok cyangwa Instagram nugiyeho bimugwa mu maso gusa uretu uhindura strategy n'umuvuno koresha radio ibiganiro binakita ko biri hard bya mu gitondo ba Kenis na Mutabaruka bose wakim nabitwa barameshe bumvuga n'abantu bakuru generation y'abantu bakuru shyiramo ad yawe hariya bahe mentions babicommunicating ba abantu ushaka ko leta bageraho binyuze muri za channels ya kuri television ya kuri ibiganiro bya television birebwa n'abantu bo bizi n'iki n'iki rero abahanzi bashake bakore strategies zo gushaka abantu kwanza ushaka gukorera igitaramo inzira zo kubageraho n'umuntu wa nyayo kuba mwahagurukana muri urwo rugendo mukagira nayo amahoro ufashe ma Afrika ufashe mironko nibuhaye inshingano zo gutegura igitaramo cya Riderman na Bulldog cyiswe iminsi igitimo cy'amategeko nyine
kuko amwizeye arakuvana hano nyine kugeza ahanga. Ariko se ngiye nyine ufasha umuntu wenda nakita ngo nuwanyawe nuwanyawe nyine bitewe n'ukuntu nyine abyizereramo n'ukuntu abizi. One, harukuntu wenda ashobora kuba akunda hip hop. Two, harukuntu ashobora kuba wenda afite uburambe mu gutegura ibitaramo. Harukuntu afite connection. Nabwira ati Jackson impromote ngire kano kantu ntabwo uri bubyange kubera ko ufite umwana mwiza n'abantu. Rero dushaka abantu banyabo wenda nka Dekeza Hotel. Igitaramo cyapfuye kubera nyine promotion na organization. Ubundi ninde ateguye igitaramo? Okay, ni Reggie Banks se. Reggie Banks se afite experience. Reggie Banks tegura show z'abana Teddy Girl. Nibyo bitaramo by'abana byo kwambara nka Père Noël. Nugiye guhereza inshingano zo gutegura igitaramo cyaje Mushiba Bwiza na Bushari. Ukeneye audience yishyura tebo 400. N'ibihumbi 500. 25 na 20. Uhaye umuntu tegura show z'igihumbi na 2000. Asitegura audience yitwa abana. Kuba kuzana mu bwana nyine. Ntakuzi ukuntu bapushinga ibintu. Ariko niba ushaka ibintu biri serious, egera Mushyoma Bubu. Muhema cyane gufasha gutegura. Kubera ko arabizi byabaye yarabikoze tubona bikunda. Egera witwa Bruce Intore yarabikoze birakunda biremera. Rero tumenye igihe dukorera ibitaramo n'abahanzi bagomba kwishyura icyo kintu. Ni ryari? Ese nkoze indirimbo imwe nakora igitaramo n'igikora kiraba cyitwa gute? Ni tour ni lunch ni listening party. Kora ko mu Rwanda there's no listening parties. Listening party ni igice cy'icyasho n'ubundi. Ariko ntabwo babizi. Ukoze EP irabyara amafaranga aragaruka guta amafaranga. Ndashaka ndareba Jackson ndareba Tayikuni uzi byibuze bya EP buryo biba launched ku amafaranga arahari muri industry ahubwo se arashakwa nande arashakwa te. This all I can tell them. Naho music y'u Rwanda ihira growing music ya gutunga udafite ikintu kindukora ku ruhande birashoboka cyane. Wenda amazina ntagatunze banyirabo banyirayo ijana kurindi ariko basurviving by their names. Mu minsi yashize twaje kumva ikitwa ngo ni Saga aho indirimbo yitwa Sikosa cyangwa se indirimbo ari huriyemo n'abahanzi bajya muri batatu bose bafite amazina akomeye bari bahuriye muri iyo ndirimbo ndetse biza kumvikana ko hari amakuru yavuzwe yuko uwitwa Element atagomba kwigaragaramo ariko benshi bayifashe mu buryo bwo gutwika. Uyu munsi indirimbo yarasohotse ndetse n'indirimbo ntavuga ngo benshi bategereje kugira ngo bayumve nabategereje kugira ngo bayumve nabo baje kumvamo akantu kitwa ngo ni ugushishura. Ndetse na Element aza kubishyiraho umucyo avuga yuko iriya ndirimbo iri dictated ku muhanzi cyangwa se ku legendi wayikoze witwa Oliver Ngoma. Iriya ndirimbo kuyitiye wayumvishe gute kwa ko nanjye nzi neza kuri umwe mu bantu bari bayitegereje kuyumva? Nanjye nayumvisheho mbere ikiri muri production cyari cyo bita pre-production. Hari pre-production na production. Ubwo pre-production imbere cyangwa se within a process yo kuba PET, Grammy, nubwo bikigoye ariko ubujijwe nuko utabaye professional iyo sampling wakoze inyure mu nzira za nyazo. Sampling iremewe rwose ijana ku ijana ahubwo wagiranye conversation na nyiri igihangano. Sinizera ko wenda baba barabikoze, niba barabikoze byaba ari byiza cyane kuri industry yacu baba bari kuba professional cyane. Ariko niba bitarakozwe they are not professionals. They are lacking something. Mu buryo uyu munsi cyangwa se muri byo gupromotingwa urabona biri kuri standard ubugire gupromotingwa iriya ndirimbo? Naga indirimbo iri gupromotingwa, indirimbo ari promotinze. Yari promotinze cyangwa se niba batara nayo promotinze isohoka bayi promotinze mbere yuko isohoka kuko people were like we are expecting something. Dutegereje iki ngiki kuva kwa The Ben, Kevin Kadena, Element L. Iriya ndirimbo nabona indirimbo ihuje amazina atatu akomeye muri engo zayo. Kevin Kadaza twara mubonye yakoze za Tiana akora n'izindi yakoze munda akoze yugaragaye muri za Jugumira agaragaye za Pyramide mwana amayoga araje gukubita n'izindi za munda nyine nabikubwiye. Navuga ko yari kuri move nziza cyane zo nyabwo zimvuze zabaye hit cyangwa zagiye ku macharta akomeye cyane. Ariko ufite Element ere nanone ufite yitwa Fudetwa akagira yitwa Mirele yaherukaga niyo yabanje ya India ya mbere yakoze bwa mbere yitwa Kashe n'umuhanzi w'abantu n'umuhanzi ukunzwe. Ukagira The Ben nawe yamaze gukora abantu akoze yitwa Ni Forever amaze igihe yakoze ubukwe amaze igihe ari kuvugwa muri saga za Coach Gael nawe arimo arumvwa engagement yabaye nini binavuze ko wenda Sikosa itinze gusohoka bijyanywe n'umuntu witwa Coach Gael. Biravuga ko The Ben ubundi nabo bose habayeho no kwiyunga noneho abafana ba Bruce Melody abafana ba Coach Gael abari bararakare The Ben habayeho ubwiyunge mu buryo bise buba direct. Noneho babakunzi ba Ben nabo bose bagenda bahurira ku kintu kimwe niyo mpamvu indirimbo igera 600,000 umunsi umwe. You see that? Bivuze rero promotion yakozwe mbere
ariko none promotion yongera gukorwa no kundirimbo yindi meza harabayikunze bari kuyesharinga harabikora ama challenge this is a kind of promotion that I see in the song nenge gukubaza kubijyanye na promotion n'ubundi nibyo tukiriho ndi kwibaza ngo niba Soweto uyu munsi bivugwa yuko production yayo yakuzwe n'umu producer ukomeye mu Nigeria video ikorwa mu Nigeria why not iyo ndirimbo itakorerwa promotion cyangwa zitabanzizwa muri bya bihugu n'ubundi yakorewemo kugira ngo wenda banayitize wenda n'umujyo cyane ko zineza ko ari amasezerano nabo hagati y'aba producer cyangwa se n'umuhanzi bavuga yuko bazamufasha mu gukora promotion yayo uravuga indirimbo yande ndavuga ya Soweto yanuza ya Bruce ya Melody kitakoreye promotion bivuye muri kirya cyugwa yo kurukana nzireza ko hari audience na target y'abantu benshi sho kuba twayigayiningaho nk'abanyarwanda bo sinizera ko bitakozwe cyangwa bitageragerejwe ariko nta uguhe ingufu akwimye ndende ndiho ndavuga inkone nyine umuntu atanga uko afite bo sha gusanga imikoranire yabo nabo ntago wenda ndi muri kontra ngo ndebe cyangwa wasanga ibintu cyitwa promotion batarakikijeho cyangwa ngo bitse cyane kuri promotion wenda ya Nigeria cyane ko niyo mu Rwanda ari ntayo so mbwira ko rero wajya gupromoting Nigeria mu Rwanda utabikoze kandi nakita ko ariho byoroshye cyane kurusha Nigeria you understand mu Rwanda ni easy cyane gukora promotion baziranye n'abantu n'amafaranga batanga ku gihangano promoting mu Rwanda yaba ari make cyane kuyo watanga Nigeria so simply there was no promotion in ndirimbo promotion yakorewe n'umuhanzi ku giti cy'imbere yo kwisohoka a sampling a beat ayitwereka kuniza bimeze n'iki n'iki ariko nyuma nta there was no big promotion of the song although it's a good song ariko nta promo iri deep yakozwe kubijyana na release zino ndirimbo cyangwa se zino ndirimbo ziri gukurirwa muri 155 am aho ndeta mfata indirimbo yitwa Kenny Soul yahuriyemo nuri ya mudiji ukomeye DJ Neptunes tugafata ino ndirimbo yamaze gusohoka yasiko sa zose zakuriye muri inzu kandi n'abahanzi baturuka bose usa nk'ari bamwe ubu nibyo bigiye kusa nk'aho bagiye gupkinagaza imwe mu ndirimbo indi gahabwa umujyo kandi zose ari indirimbo zazo zigomba kugira ngo zizamukire mu gihe kimwe cyangwa se byandohoze uvuga byo kuba umuntu yaririzinga indirimbo mu gihe runaka ugasangira furupinze bitewe n'uko batakoze strategy zo kuba warizinga indirimbo mu gihe runaka cyangwa se bakayindi bakikaba waiting nyine itegerejeho oya n'andirimbo nzizi ba flop ndirimbo nziza ba flop niyo mpamvu yitwa teta yasohotse ni forever ihari ya kid yego ntabwo byayibujije kuba yaba hit promotion bigiramo uruhare ariko kandi wimbwira ngo 155 am bari gutuma projet yitwa Kevin Kadida soka projet na gari ya element projet ni ya Kevin Kadida kandi Kevin Kadida n'umuhanzi wigenga nayo muri iyo competition yarayisabwa na akazi ke nyina agomba kuba yaririzinga ku kwezi agomba kuba yasohora igihangano nibifata rero ko bamwivuna element mu mushinga mu bihuze na 155 am hari ndirimbo nyinshi zagiye zisohoka nyine melody arimo kandi aba muri 155 am nk'uwitwa yenda John Flog muri Southern Sudan hari umushinga yasohoye urimo melody ariko nacyo byafexe ku mushinga yindi melody yari afite rero element kuba ari muri ndirimbo yitwa sikosa byihuzwa cyane no kuba wenda 155 am ya itemeye kugira umushinga tubara wa 155 am nuwa kenisa wonyine witwa no one kandi ndirimbo nziza cyane ndirimbo nziza cyane kiba kibura ni strategies wenda nk'indirimbo reka nkubwire wenda kanguha ubwenge rero ufata cyangwa ubwihorere ubwenge ngiye kuguha ufukuntu ubwenge ngiye kuguha bumeze wabonye umushinga witwa sikosa yego urabizi ntago wakishyushya kuri ayo mazina atatu yahuriye mu ndirimbo na mazina manini ari buze kukubyiga uhindura umuvuno wa promotion kora gashya nyine fata beat ya no one yishya uploadinga kuri YouTube bwira abana b'abahungu n'abakobwa bari hano hanze bafite abantu yo kuririmba bati mu downloading beat muririmbemo mu sharinge ndebe ibyo mwakoze uzatsinda uzakora beat nziza nzama amafaranga yanacyo tuzakora na remix yayo nubwo baba bari batana ashyize muri remix umuntu yaba yategereje kumva umwana wakomye beat ni muntu ki bira creating a jam abantu barabigarukaho stories barazigarukaho uri bujye gusura ashaka iyo beat agenda umva lyrics baririmbye bigende bikura strategies ntabwo rero wavuga ngo ugiye guhita uhangana ngo nuko ngo yasohotse gusa oya wikicara kuko nutabivuga cyangwa ubishoutinge nyine harimo gap nini cyane kubera ko ni amazina atatu wori rimwe
Neptune zina ngo namabara ko yaririmbye mu mushinga nubwo wenda ari umuntu ukomeye rero harabara strategy kugira ngo wenda babe bawininga kandi ubwo bushobozi wenda ushobora gusanga wenda ideas za promotions zidahari cyaba tazifite muri 155 AM ariko abantu bafite ideas barahari begera abanyamakuru begere abantu bakora contents begere abandi nabande bicere banoze imishinga ya promotion imeze gute muri iminsi kuba ufite indirimbo nziza bisaba 20% bikumva promotion strategies 80% byo kugomba kuyamamaza cyane cyane indirimbo yaritwaraga bicaraga mu rugo eba nukumva kuri radio ndumva ko niba rugo bya nibyo binyomera ari ugusharinga bati shyiraho comment cyeri cyo gihe wabona umva kuri radio indirimbo ikaba yijyanye nyine kuzama vi za ba social mula ukajya kumva ngo ntura rutabivuze ya King James ukajya kumva rurashonga za ba kitoko za TikTok ntake hayo ukayumva from now ugasanga unayumvisha hano undi yumvisha ari ikaba hit mwahura mugiye muri show ikaba smash hit karirimbwa rero harabara strategies araba orientation no kubigira akazi cyane kubera ko investment ukora niyo nyungu bano niyo mafaranga kugarukira ko niba washoye 10,000,000 don't expect to gain 100 million no uyu munsi twaba tugeze mu bihe byiza byo kuba bano bitwa ngo naba social influencers cyangwa se bano bitwa ngo nababyinyi ku ma TikTok na uyu munsi bahabwa gaciro kubera ko nabo akazi basigaye gukora gasa nkaho uyu munsi gasigaye kagaragara Eh birafasha muri promotion. Kuko uyu munsi niba ushaka kubona nka Platina sohe indirimbo ukabona giye kwegera bari aba dancers cyangwa se bari aba TikTokers. Nibya birimo kongera umuvuno bya nyine igaragaza yuko umuhanzi kuririmba koko nguko rumaze kwivuga bidahagije bisaba no kongera aba bantu bakagutiza imbaraga zabo. Eh gutizwa imbaraga ni ngombwa cyane muri promotion y'umuziki gusa sindishuba neza impamvu wende ngiye kibazo mbonamo muri promotion yo gukoresha ababyinnyi mu Rwanda. Sinzi niba wenda ari uko umubare w'ababyinnyi ari mukeya. Cyangwa se arabizerwa kurusha abandi n'ese naye baze indirimbo za sosotare eshanu zibyirimwe n'ababyinnyi bwamwe there's no changes ni uniforme nyine uracanganya audience n'ese bafata ikibareke iki ariko wende Jordan Callas kawo mu byinnyi babyinnyi witwa Ringa na Miringa bakabyinnyi bashakira bakabyinnyi bajobrize bakabyinnyi ba Benda bakabyinniriya nabandi bakabyinniriya bira creating a competition n'ubundi muri bababyinnyi ndiye akoze creativity lens ubundi yakoze iki bundi bimeze bitiyo ndirimbo bipromotinzwe iki ariko usanga kenshi bisa indirimbo zose zabyinwe n'abantu bamwe na harimo yene hakuna ubunifu ntago harimo creativity muri bino bintu nyine bari kubona biri gukora wenda byarakoreye bamwe bakibeshya ko byakoreye abantu bose muri rusange ariko birasa muri rusange nyine birasa kuko bampostinze hariya n'undi rampostinga hariya ahubwo we muhanzi rwo promoting umubyinnyi cyane kurusha indirimbo yego hari ikintu nagiyigeze kumva amatwi yange nange isa nkaho kinangaza ugasanga umuhanzi akoze audio nziza ariko yakora video twe nk'imboni y'abantu cyangwa se nk'imboni wenda y'abafana ukabona ni video nziza kuko inagaragara neza ariko bikaza kubabaza nk'umuhanzi yayijyana nko kuri televiziyo runaka kumbwira ngo ntago iri kuri standard ngo uyu munsi production mu Rwanda cyangwa se kubijyanye na video uri kubibona gute noneho mu Rwanda cyane cyane wenda nk'abanzi bakora umuziki mu Rwanda ngiye wenda case nzi indirimbo zijyanwa kuri televiziyo zikangwa ntabwo akenshi ari uko bitari kuri standard ahubwo icyo bita maudhui what's in the video bigaragara muri video hari indirimbo zana kuri televiziyo ugasanga umuntu ayireba akaba nimeze nka pone kandi prono ntago ayishyira kuri televiziyo harimo ibintu by'ibishego bigaragara nabi ugasanga baranagugu yatiwe yatware cyangwa tubuta ujye ukora version ebyiri imwe ya YouTube n'indi ya televiziyo ariko quality ya video twabonye aba directors benshi twabonye aba DOPs go director of photography benshi industry yakuze mu mpande zose yakuze mu itangazamakuru yakuze musically yakuze production ya audio na video nyeka ko wenda standard ramutse itahari cyangwa itagaragara byaterwa n'ubushobozi bw'umuhanzi nayo yatanze kuko ntabwo ufite za Mac 4 ufite na zaki ngo umuntu ntabwo guhereza 150,000 ngo bya video hari igihe ukoresha telefone nyine bijyanye n'amafaranga yatanze rero kwalite zijyanye na investment y'umuhanzi n'ubushobozi bwa kenshi na iPhone isigaye si shooting tugana ku musozi w'ikiganiro cyacu noneho niki wakwisabira cyangwa se niki wabwira aba bahanzi cyane cyane ko n'uyu munsi basigaye hazamo ikintu cyitwa ngo ni dissing cyangwa se wenda kuba wenda baterana amagambo ku giti cyabo sometimes ihubwo ugasanga ntagaruka kugira ngo wenda bafashanye ihubwo sometimes ni ibintu biririyo
ni ibintu kuko bishobora kuba bintari koko kwa kwa ikintu abantu bajya gukora bifuze cyakira cyangwa se abahanzi ugasanga bo baragakireye ariko biri hagati yabo ariko mu bundi buryo ugasanga abandi bo babifashe nkaho ari ukuri kwa kuri bize za bifu zageze bo hagati ya za ba Diamond na ba Alikiba hari bajya bavuga ngo Alikiba ngo sigaro ga Diamond ibintu byagiye ariko kugiti cyabo ugasanga bo baranaciringa ariko kwa ko bamaze gukora akantu nkako we niki wabivugaho mu Rwanda niki gikwiye gukorwa kugira ngo nibikaba urwango ngo bizaje bibakaze rero entertainment muyifata nk'atari ubuzima bundi cyangwa se showbiz nk'atari ubuzima bundi n'ubuzima bundi ahubwo n'ubuzima tuba mu ryari kora ubuzima n'ubuzima bundi busanzwe pe ahubwo se ubwo buzima busanzwe buba mu ryari dufite amahirwe yo kuba mu buzima bugiye butandukanye hari ubwa show business muri show business ni uko bibamo no muri karitsiye abantu bagirana amakimbirane mu turage mu byaro usanga umuntu atukanye n'undi bararwanye kuva n'uzongere kugera mu rugo bikaba ari ibintu nyine ukaba bizi ko n'ugira ibirori hari umuntu utari buzi wawe muri karitsiye bisanzwe none usanga barapfuye ubusa nta mpamvu zihari ariko twe turapfa ibintu byinshi turapfa kugira dushining tugaragare mu bantu turapfa kugira convincing public tuyemeze turapfa kugira ngo twibonere ibiceri turapfa ibintu byinshi byinshi rero birahari byo dupfa byinshi n'iyo nabwira show business soldiers cyangwa abasirikare bari show business no gutegura iherezo rya ibibazo ukabuze ngo urategura ibibazo nyine at the end birarangira gute se birarangira bibaye urwango nyarwango kubyo nkubwira ati n'inza ati ntunyegere birarangira bibaye reconciliation nyi habeho iherezo dutegura iherezo kuba nzi ngo tuzaserera amezi atatu narangira tuziyunga dusore ikiganiro perfecto we love dramas kunda drama wa creating nyine hari audience yagiye guhuga ihugira muri ibyo nyine yibagirwa ibindi bintu bya stress nibiki ariko niho tugira iherezo ribi n'ubundi ukavuga ugasanga bibaye personal ugasanga mutangiye kurwana utangiye kurugana iki nago byaba ari byiza ajya tegurwa iherezo arije ibintu ariko riba ari iherezo ryiza muri rusange akabazo kumatsiko tunasoza n'ikiganiro nigeze kubona post yawe ikare uri kuvuga ati mbateme igikwe wabugiye kugira nasi ibintu rusine yashoboye byananira ibaze ngo sigaye mbona ari gwa bakina n'inzu za prince yarongoye mane prince w'umunyarwenya rero tongo zagende ngo kuni niba yitwa gute ngo zagende kuri moto zagende kuri moto yeah brave wo urinde utabiko ah no nye ubira ari ibintu bibiteranya abantu relationship urushako ni ibintu nyine like ni ibintu bisanzwe ikirekyo nicyo cyabaye ni ukwemeza abantu kufite umuntu mu byumva kimwe no bundi abahari no bundi ari ni ibintu abantu bagomba kumenya gutandukanya icyo twita love sex na marriage urugero rw'inshi rwikorera sex no marriage no marriage no love ibyo bintu gutandukanya rero love sex na marriage tubisanga muri social ethics cyangwa se imibereho ya society ushobora gukunda umuntu nimukore sex nubwo bikubiye gake ushobora gukora sex n'umuntu udakunda nk'iyo abasore baguze indaya ushobora gukora ubukwe n'umuntu utakundaga ari ufite icyo umugambiri nyuma mukazakora sex cyangwa se ugashaka n'umuntu udakunda mukamukundanira nyine sanga nyine ushatse n'umuntu udakunda byose love sex and marriage hari bitondeka bitewe n'icyo ushaka ese harabanza ubukwe mukundane ariko njye I prefer ko abanza urukundo hakaza ubukwe sex ikaza nyuma aba bicurika no uburenganzira bwa umuntu mutarabanza mutarasesengura se mese gusesengura neza gusesengura se ni gahunda ya leta urumva ari umuganda urumva ni bezo ari ku muntu wese akenera naho sesengura singubujije gusa mbabarabuye nk'abaji banje kabisa eh araga posti kawe nabonye kare kandi se katarako nakanuza nakano za JC uvuga ngo wahisemo utugurube none urasanga two ngo narababwiye cyagenze bitse okay nahuye na JC ambassador big shout out to him umuraperi nemera bya atari narababajije ndavuga nti se genda umunyamakuru brave ndavuga se meze bitse fresh urabizi ko umushuti wawe ari mu Rwanda se aravuga ngo rikrik ndavuga wapi mani umushuti wawe akadasoka umushuti wawe ntawuze ngwindese ndavuga nti rero ukora indirimbo twa back wabwiye abantu benshi muri rusange ko wenda biri byitwa n'abasaza ukicetekera ariko no giye ibyibyo giye kugisatura nyene urabarabura atariko no bwabwiye abantu benshi ari umuntu wagusubije kurusha abandi abigize personal aragusubiza ahita sekana mwibuka ngo ndavuga yende kuvuga Green P man ndavuga rero Green P yarakubwiye mu ndirimbo twa gangster for life aravuga ati
hoshuye tubeshye na rukundo rw'injyana wigeze urumva buryo iki wisemo usa nacyo wahisemo tugurube none urasa nkatwa bitambi murabura nyine na itabyibuka ravuga ati ah urasa nenge yavugaga ariko narabiza ravuga ati ariko binabaho rero kuri post na post nzanze nahise mpuzi yo mishinga habivuga nawe Jay sabivuga ubwo nge nagize ngo wendi business ashaka kora iyobotse nawe yokorora ingurube se yego nako nanye mfite ingurube ariko biri seriye mfite ingurube muri za Musanze kwere ingurube ni itungo rya fresh tayiku rero wakoze reka ngushimire ku kiganiro kiza tugiranye buri yatso ya buri yatufata umwanya kugira ngo abanyarwanda tubasese ngo cyangwa se turebe iby'umuntu aba afite ku giti cyewe ndatubishyire ku isani buri wese abafite ibyo ku iki cyangwa se abafite vision ye ibigano byo nagagaruka kandi wakoze cyane